Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, urukundo rw'Imana Data, ubusabane na Yesu Kristo waducunguye akaba akomeze kuducungura n'uyu munsi, umubano na Mwuka Muziranenge bihorane namwe bakunzi ba radio na televiziyo isi n'ijuru. Tugeze ku cyumweru cya kabiri cy'igisibo. Iki cyumweru gifite amasomo meza cyane nk'uko amasomo ya buri gihe liturujiya aba aryoshye. Nyuma yuko Yezu atwibukije ko tugomba kumenya uburyo bwo gusiba nyabwo, gusiba kunyura Imana, kwa kundi gucagagura ingoyi z'akarengane, gusura abari mu muroko, gukora ibyiza, uyu munsi amasomo aratwigisha indi ngingo y'ingenzi ikomeye, ko Yezu Kristu mbere yo kutwitangira, mbere yo kubambwa ku musaraba, Yezu yihinduye ukundi intumwa ze zimureba. Nk'uko twumvise mu isomo rya mbere ryo ku cyumweru gishize, ibihe bya Nowa, uko Nowa yakijijwe wa mwuzure, uyu munsi turumva uko Isiraheli, babyitirira Isiraheli, ariko mumbabarire muri iyi minsi ndashaka kujya mbibutsa ko ari ibyacu abirabura bo muri Egiputa. Mujye musoma neza kiriya gitabo cya Egiputa muvanamo ironda koko n'ubwironde bw'Abayahudi, kuko bahabaye imyaka 400 bahavuye bagenda bavuga nabi abari barabagiriye neza, barabakiriye baraje bashonje. Ibyo nabyo byo kwibagirwa batugiriye neza ntabwo ari byiza. Ni Bibiliya, ariko tujye tuyisoma nk'igitabo kivuga amateka tugomba gusobanukirwa ku buryo bw'iyobokamana ryimbitse, atari ryandi ryahumiriza nkuyobore. Uyu munsi rero ingingo y'ingenzi turayivana muri Zaburi ivuga iti: Uhoraho ababazwa n'urupfu rw'abayoboke be. Iyi ngingo twayifashe kubera ibiri kubera muri Ukraine n'Uburusiya. Iyi ngingo twayitoranije kubera ibiri kubera muri Isiraheli na Palestina. Iyi ngingo ariko twayitoranije cyane cyane kuri kubera mu burasirazuba bwa Congo, uburengerazuba bw'u Rwanda. Mbere na mbere mureke twibuke abo bantu bose, izo nzirakarengane, abo bantu bose bapfa kubera ibigirwamana by'iyi si bishaka ikuzo n'imitungo y'abo bantu. Murakoze kuba twibutse abo bavandimwe. Reka twumve na Mihigo Kizito w'Ikibeho aturirimbire ati: Mes frères congolais, nous sommes frères de sang. Ntabwo abanyakongo ntabwo twabanye nabi mu mateka, uretse uyu munsi ndibuze wenda kubigarukaho, ariko niwe ntabigarutseho, muzabaze abanyamateka bazabibabwira yuko ibi bintu byatangiye nyuma yuko intambara y'ubutita irangiye, Amerika igashaka kwigarurira Afurika, yambura Abafaransa, Ababiligi n'ibindi bihugu byo mu Burayi ibihugu byari bifite muri Afurika. Ingizi intambara dufite muri Congo, ingizi intambara zabaye muri Sudani bakayigabanyamo kabiri, ngizo intambara nyinshi nyinshi zabaye muri kariya gace turimo, muri Zangora, ibyo byose ni ibintu byateguwe. Reka twumve Mihigo Kizito w'Ikibeho aturirimbire iyo ndirimbo Mes frères congolais. Mon frère congolais, mon cher ami voisin, il n'y a pas de haine possible entre nous.
Pense profondément à ce qui nous unit avant d'être emporté par ce qui nous divise. Au-delà de nos différences, nous sommes des frères de sang. Au-delà de nos différences, nous sommes des êtres humains. Venez tous les Rwandais, venez tous les Congolais, pays de l'Afrique, pays de l'Amérique, l'Europe et l'Asie. Venez tous nous joindre, mettons-nous ensemble pour chanter la paix. Mettons-nous ensemble pour chanter la paix. La paix que Dieu nous demande. La paix, le souffle du monde. Mes frères congolais, maintenant je vais parler comme un frère en Dieu engendré dans le Christ. Avant de s'affronter, on peut se rencontrer et parler de la foi qui apprend à aimer. Au-delà de nos différences, nous sommes des frères de foi. Au-delà de nos différences, nous sommes des êtres humains. Venez tous les Rwandais, venez tous les Congolais, pays de l'Afrique, pays de l'Amérique, l'Europe et l'Asie. Venez tous nous joindre, mettons-nous assez de morts, maintenant il faut changer et marcher dans la paix. Trouver des solutions à travers nos discussions avec intention de protéger l'être humain. Au-delà de nos différences, nous sommes des frères de sang. Au-delà de nos différences, nous sommes des êtres humains. Venez tous les Rwandais, venez tous les Congolais, pays de l'Afrique, pays de l'Amérique, l'Europe et l'Asie. Venez tous nous joindre, mettons-nous.
Warakoze Mihigo Kizito w'Ikibeho uturirimbiye ati iyo mipaka yashyizweho n'abanyamahanga izombi bizashyizweho n'abanyamahanga bakabikorera i Berlin tutanahari izo ngizo ntago zagombye kuduteranya ariko nanone nta wagombye kuzirenga yitwaje ngo amateka atariho kubaha imbibi z'abandi kubaha ibihugu by'abandi no kubahana nk'abaturanyi birakwiye kandi biratunganye ntabwo umuntu akwiye kuva mu rugo iwe ngaje mu rugo rw'abandi oya ngabe mu isambu ye aje mu isambu y'abandi ibyo ntabwo byari bisanzwe mu myumvire y'abanyarwanda reka rero twumva amasomo tuzirikana ni ingingo y'ingenzi nk'uko nababwigira iti uhoraho ababazwa n'urupfu rw'abayoboke be isomo rya mbere isomo ryo mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 22 umurongo wa mbere kugera kwa kabiri umurongo wa 9 a umurongo wa 10 kugera kwa 13 n'umurongo wa 15 kugera kwa 18 muri iyo minsi imana igerageza Aburahamu iramubwira iti Aburahamu arayisubiza ati ndi hano imana iti fata umwana wawe w'ikinege ukunda Izaki uje mu karere ka Moriya nuhagera uzamutambe igitambo gitwikwa ku musozi nzakwereka bageze aho imana yari yamweretse Aburahamu abangura ukuboko afata icyuma ngatambe umwana we ubwo marayika w'Uhoraho amuhamagarira mu ijuru ati Aburahamu Aburahamu undi ati ndi hano marayika w'Uhoraho ati ntukoze ukuboko kuri uwo mwana ntugire icyo umutwara kuko ubungubu umenye ko wubaha Imana ukaba utanyima umwana wawe w'ikinege Aburahamu ngo yubura amaso abona inyuma ye imfizi y'intama amahembe yayo yari yafatiwe mu gihuru Aburahamu aragenda arayifata ayituraho igitambo gitwikwa mu kigwi cy'umwana we marayika w'Uhoraho ahamagarira Aburahamu mu ijuru ubwa kabiri aramubwira ati ndahiye mu izina ryanjye uwo n'Uhoraho ubivuze ubwo wangenjereje utyo ntunyime umwana wawe w'ikinege nzaguha umugisha abazagukomokaho nzabaha kororoka nk'inyenyeri zo mu kirere n'umusenyi wo ku nkombe y'inyanja maze bazigarurire amarembo y'abanzi babo kandi urubyaro rwabo nirwo amahanga yose y'isi azifurizwamo umugisha kuko wumviye ijambo ryanjye iryo ni ijambo ry'Imana dushimye Imana bavandimwe bakunzi ba radio na televiziyo isi n'ijuru nababwiye tugitangira ko ingingo y'ingenzi turi bugendereho nk'umurongo utuyoboye ari iya Zaburi turi bwumve mu kanya Zaburi y'ijana na 14 cyangwa 15 umurongo wa 15 ugira utuhoraho ababazwa n'urupfu rw'abayoboke be iyi ngingo kugira ngo tuyumve tugomba kubanza kumva mbere na mbere urugendo rw'uburyo twumva Imana n'uburyo tugenda dusobanukirwa n'iby'Imana uburyo Imana ibana n'abantu kuko mu myumvire yaba iyo bari batuye mu nyanja ya Mediterane ku gice cya Mediterane mu gice cya Afurika ahitwaga Kemet muri Egiputa y'ubu ngubu muri Ethiopia muri Tunisia muri Libya biriya bihugu byari iby'abirabura byari bifite uburyo byumvaga Imana ari naho Abayahudi bashobora kuba barakuye gukunda Imana imwe gusa ibyo tuzakomeza ubushakashatsi twabutangiye ku rubuga rwacu rwa nyina wa jambo kandi tuzakomeza tubibagezeho
kugira ngo dusobanukirwe ntitukagendere mu kigari cy'abacuritse Afurika yacu bakatwereka ngo amajyaruguru ari aho Nili izamuka ijya amazi ese amazi ya Nili buriya yazamurwa niye moterera yerekeza muri Mediterane aho hari ese mu majyepfo amajyaruguru akaba muri Afurika aho bita ngo na Afurika y'epfo ho bita Zulu ijuru ibyo tuzagabigarukaho mu nyigisho tugenda dutanga kuvuga rwacu umugabe kazi wa Kibeho ahangaha uyu munsi tuhume kubanza kumva ikintu gikomeye muri teolojiya cyangwa se mu myumvire nyobokamana ya Kiliziya Gatolika imaze guhura n'iy'Abagereki n'Abaromani kuko Abagereki n'Abaromani bibye ubumenyi ndemye abantu bw'Abanyafurika babwumva nabi barabucurika muri uko kubwumva nabi bati Imana ntibabara no muri Kiliziya Gatolika uyu munsi abapadiri benshi bari bunyumve bambabarire ariko bazashaka bazatubijya impaka ibyo rwose uyu munsi kujya impaka ku bubabare bwa Yesu Kristo no ku bubabare bw'Imana sinkitinya kubivuga kuko nzi ko ibyo mbizi ngo impassibilité de Dieu Imana irababara Imana irababazwa Imana iterwa agahinda no kubona abana bayo ibiremwa byayo byiyangiza cyangwa byangizwa n'abandi bagenzi babo kubara ngo Imana ntibabara cyangwa tugashaka kuvuga ngo uburyo Imana ibabara tugashaka kubikingingira tubivanye mu binyandiko za Plato na Aristote nabo babikopeye muri Afrika kuko babaye abanyeshuri muri Afrika muri Egypte ariko bakarishyura amavuta amamesa abandi bakiga filozofia iyo filozofia bize nabi bashaka kongera gushaka kwitwigisha uyu muntu ugomba kugaruka kuri filozofia yacu y'Abanyafurika tukamenya ko Imana irababara Imana irababazwa nta nubwo Imana yari yatanze umwana wayo ngo ababazwe yatanzwe n'abantu n'ubugira nabi bw'abantu baramwica Imana irabyemera kuko Imana yemerera abantu tugakora ibyo dushaka ariko Imana ntago ije yemera ngo ikibi gitsindikiza ntabwo Imana ije yemera ngo urwango runeshe urukundo ibyo ntibishoboka kuko Imana ni urukundo Imana ni urumuri ntago ishobora gutsindwa n'umwijima Imana rero ibabazwa no kubona abana bayo bicwa muri Kongo ibabazwa no kubona abana bayo bicwa muri za Palestina ibabazwa no kubona abana bayo bicwa mu bitaro hirya no hino ngo bakuramo inda ibabazwa no kubona abana bayo bicwa mu isi yose ya rurema aho abantu bicwa n'abandi bantu ntibabareke ngo bapfe urwikirago kuko n'ubundi twese tuzapfa icyatangiye kigira urupfu ariko nyuma y'uru rupfu nyuma y'ubuzima buzima hakaba ubuzima nyabuzima nk'uko twabyumvise mu cyumweru gishize ingingo y'umunsi rero y'ingenzi ikishaka kutwigisha irashaka kutwibutsa yuko Imana itemera ibitambo by'abantu ngibyo bya byo Imana iragaba baributsa yanditse bikamuteranya na Kiliziya Gatolika y'u Rwanda kuko nkeka ko teolojiya n'imyumvire bakeka ngo bazi teolojiya ariko nkeka ko ninye cyane harimo ababivuga ngo barabizi Imana iragaba yabahaye ikigerageza ati les mythes les sacrifices mais les mythes christologiques ntago bashoboye kumusubiza kubera ko bakigendera kuri ya myumvire y'Abagereki n'Abaromani y'ibyo bakopeye batumva neza bagashaka kongera kubigisha bene byo ibyo tuzabigarukaho rwose kandi nzabitindaho Imana rero yanze Abayahudi basubiye muri Kanaani bashatse gusobanura impamvu bo badatura ibitambo by'abana babo ba mbere noneho baduha iyi nkuru dusanga no mu zindi nyandiko cyane cyane z'Abanyamisiri za kera nazo tuzagenda tuzigarukaho buhoro buhoro ariko twari twumva ibyo batubwiye hano kugira ngo dukuremo inyigisho idufasha muri ubu buzima ikaduha no kumva ijambo ry'Imana rikaducengera mu misokoro no mu myumvire kugira ngo tugire imyitwarire nyamana imyitwarire Imana twifuza. Iri somo ritangira ritubwira ngo muri iyo minsi Imana igerageza Aburahamu bategereza ko Imana iri kumugerageza ntabwo iyo bavuze ngo Imana iramugerageza iyo umuntu umugihaye ikigeragezo ni ukugira ngo urebe niba koko ari butsinde intego yahawe niba ari bushobore gusimbuka urukiramende niba ari bushobore gusimbuka umurambararo bamuhaye Imana rero nayo nyuma ikigeragezo yamuhamagara Aburahamu ati ndi hano
maze rero fata umwana wawe w'ikinege ukunda Izaki umujyane mu karere ka Moriya umuntu ureho igitambo gitwikwa. Hano harimo inyigisho nyinshi ariko reka turebe eshatu zonyine. Iya mbere, muri Bibiliya y'Abayahudi batinda kuri iri zina Izaki, nk'uko muri Korowani Abayisilamu batwumva nabo ndabasuhuje, Imana ikomeze ibaha amahoro n'umugisha, batubwira yuko umwana Aburahamu yagiye gutura atari Isaki ahubwo ari Ismaeli. Kuko Ismaeli niwe ari imfura kandi abaturwaga icyo gihe bari imfura. Iyo nyigisho twagombye gukuraho rero ni iyihe? Nuko mu myumvire y'abantu ba kera buri gihe nabo bakururaga bishyira, nk'uko natwe uyu munsi dukurura twishyira, buri wese akumva ko abe ari b'Imana yatoranije, abo iwabo n'ib'Imana yatoranije, abandi bo Imana yabashyize ku ruhande. Ntabwo Imana igira abiheza ngo igire n'abikuza. Inyigisho twakuramo y'ingenzi ahangaha ni uko bashaka kudusobanurira impamvu Abayahudi nyuma y'iyimuka Misiri basubiye muri kiriya gihugu cya Kanaani na nyuma y'ishyanwa bunyago z'i Babiloni bo batakoraga ibitambo by'abana babo b'imfura. Bashatse gusobanura ko Imana niyo yabihagaritse, Imana niyo yabikuyeho. Inyigisho ya kabiri twagombye gukuraho ni uko Imana yambwiye iti umwana wawe ukunda, umwana w'amasezerano. Ni ukuvuga wa musaza wabonye umwana w'amasezerano ashaje cyane, Imana iramumusabe ngo naje kuyituraho, kumuturaho igitambo. Byumvikane ko uwashakaga gusobanura impamvu icyo gitambo kitariho mu bitambo byabo yaraze kwerekana ko rwose Aburahamu yari yiteguye gutanga umwana weho igitambo, umwana we yizeraga ko ari uzamuha inkomoko y'abandi bantu, kuko Agari na Ismaeli yari yarabirukanye iwe mu rugo. Abakunda gusoma Bibiliya muzabisome, n'abasoma Korowani muzajye mubisoma neza, ariko mureba inyuguti inyuma y'inyuguti icyo bashaka kuvuga. Inyigisho ya gatatu, umuntu ureho igitambo gitwikwa ukore nk'ibyo abandi bakora, ni ku musozi nzakwereka. Uwo musozi bavuga ngo ni Moriya. Moriya mu gitabo cy'isezerano rya kera, cyane cyane mu gitabo cy'ivuguruamategeko, niho batubwira yuko Moriya ari Yeruzalemu ahari ingoro, ahari ingoro ya kera. Uyu munsi nta ngoro ihari, hari ingoro barayisenye, hari imisigiti, hari na za kiliziya za Gatolika, ariko nta ngoro y'Abayahudi ihari. Ibyo nabyo ni ibindi wenda by'amateka twagombye kumenya. Imana rero imusabye kujya gutura igitambo hahandi habera ibitambo, ariko nanone ahandi hazabera igitambo gikomeye cya Yesu Kristu umwana w'Imana. Nabyo turibuze kubigarukaho kubijyanye n'urupfu rwa Yesu Kristu ku musaraba. Ese ni Imana yatanze umwana wayo koko ngo kugira ngo adupfire? Imana ishimishwa n'uko umwana wayo apfa kugira ngo twebwe dukire? Ibyo bintu nabyo ntabwo byumvikana neza. Niyo mpamvu mvuga ngo imyumvire y'iyobokamana nibyo bita teolojiya cyangwa se n'agatigisimu twagombye kugenda dushungura. Aburahamu yafashe wa mwana we amujyana aho Imana yamubwiye kumuturaho igitambo. Hari abarabe, ni ukuvuga abasobanura Bibiliya b'Abayahudi, hari ahantu bavuga badusobanurira uru rugendo ngo Isaki ari kumwe na se bajya mu musozi, yaramubwiye ati ariko se dawe ko mbona dufite inkwi, ko mfashe n'icyuma, intama yo gutura Imana irihe? Isaramubwira ngo Imana Imana iraduha intama duturaho igitambo. Ngo bageze yagiye kumuboha, Izaki aramubwira ati maze dawe umboye unkomeze kugira ngo amaraso ataza guseseka hirya no hino, igitambo cyawe Imana nticyakire. Bishaka kuvuga ko Izaki nawe yumvaga agomba
gutangwaho igitambo ntago yagishije ise impaka. Aho ni mu myumvire y'Abarabe y'Abayahudi iyo basobanura isezerano rya kera. Ibyo nabyo tugomba kubireba. Kuri ingingo ikurikiraho, kuri twebwe abakristu cyane cyane abagatolika, hari ibyo biturebaho. Aburahamu ngo yagezeyo agiye gutanga igitambo cy'umwana we, umumarayika w'Uhoraho, yavuze umumarayika w'Uhoraho n'Uhoraho ubwe. Kuko iki ni igitabo cya Yaviste, ni igitabo bakunda kuvamo Yave cyangwa Yawe. Iki gitabo ni ibitabo bibiri biduha inkuru z'isezerano rya kera. Iyo bageze hari ahantu badusobanurira kuri umumarayika w'Uhoraho, baba bashaka kuvuga Uhoraho ubwe. Iyo Imana yabonekeraga abantu, baba ari umumarayika w'Uhoraho wababonekeye. Ahamaga Aburahamu ati, noneho uwo mwana ntumukozeho ukuboko, namenye yuko unkunda. Ahangaha rero nkeka ko ariho ruzingiye. Umuntu wese ukunda, uwo akunda yamwitangira, yamupfira. Niba umuntu ukunda utamupfira, urukundo umukunda n'urumamo. Ni nacyo gisobanuro gikomeye cy'umusaraba wa Yesu Kristo. Umusaraba wa Yesu Kristo ntabwo ari umusaraba udukiza. Oya. Ngo turagusenga Yesu, turagushima. Ngo yuko wadukirisha umusaraba we mutagatifu. Oya. Umusaraba wa Yesu ntabwo ari udukiza. Dukizwa buri iki. Kuva Yesu yigira umuntu kugeza agaruka, Yesu akomeza kudukiza. Igikorwa cye cyose kiradukiza. Ahubwo umusaraba ufite igisobanuro kimwe, n'icyo urukundo rushobora gukora. Ndabisubiramo. Umusaraba, igisobanuro cyawo kimwe cyumvikana, ni igikorwa gikomeye urukundo rushobora gukora. Urukundo ruri ntirwidarira, urukundo ntirurondera karakarwo. Ya ndirimbo y'urukundo yo mu Banyakorinto ya Pawulo Mutagatifu. Igisobanuro nyacyo ku musaraba wa Yesu Kristo, nuko Yesu Kristo yakunze Imana se kuburyo atagombaga gutatira urukundo rwayo. Akunda abantu kuburyo atagombaga kubatatira ngo yemere kuyoboka Abaromani b'icyo gihe, yemere kuyoboka Abasaduseyi n'Abafarisayo, yemere kuyoboka ba bandi bari gukandamiza abo yaje kubohora ngo kugira ngo acunge iminsi. Oya, Yesu yemeye gupfa aho kugira ngo yemeye kuba imva aho kugira ngo abimbwa. Aburahamu rero Imana iramubwiye iti, ubwo wanyumviye, ubwo wanyeretse rwose kunkunda ko ntacyo wanyima, nanjye ngiye gukomeza nshimangire wa ya masezerano twagiranye. Ayahe ko nzaguha urubyaro, nzaguha abagukomokaho benshi cya bangana nk'umusenyi wo ku nkombe y'inyanja, maze isi yose izaguherwemo imigisha. Ahangaha rero birashaka kutugeza ku ijambo rikomeye, hamwe tuvuga muri Gategisimu, Aburahamu ari se w'abemera bose. Aburahamu ni urugero rw'abemera bose. Abemera twese twinjira muri wa murongo w'iby'Imana isezeranya abayo, tukaba nka wa musenyi wuzuye inyanja. Ntabwo abemera ari Abayahudi gusa, ntabwo abemera ari Abazungu gusa, ntabwo abemera ari Abirabura gusa, ntabwo abemera ari abo mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba, mu burengerazuba. Uwemera urukundo rw'Imana akabona Imana y'ukuri twahishuriwe na Yesu Kristo, uwo nguwo angera ikirenge cye mu cya Aburahamu. Uwo nguwo ari muri ba bana b'Imana, bamwe bahesha Imana icyubahiro, bamwe bavuga ngo izina ryawe niryubahwe dawe, bakanaryubahisha. Ingoma yawe niyogere hose dawe, bakanayogeza hose. Icyo ushaka gikorwe munsi dawe nk'uko gikorwa mu ijuru, bakanabikora. Ntibavuge gusa ngo bareke gukora. Abo nabo ni abana b'Imana, abitwa abana b'Imana, nabemera ko Imana igikomeza gukora ibyiza ibinyujije mu biganza byacu, ibinyujije mu maso yacu, ibinyujije mu bitekerezo byacu, ibinyujije mu byiza dukora. Imana iracyakora ibyiza.
Reka twumve Zaburi yakiririza. Nzakomeza gutangarira Uhoraho ku isi y'abazima. Nagumanye icyizere ndetse n'igihe navugaga nti ndi umunyabyago bikabije, koko Uhoraho ababazwa n'urupfu rw'abayoboke be. Nzakomeza gutunganira Uhoraho ku isi y'abazima. None rero Uhoraho, wagiriye ko ndi umugaragu wawe maze umbohora ku ngoyi, nzagutura igitambo cy'ishimwe kandi njye niyambaza izina ry'Uhoraho. Nzakomeza gutunganira Uhoraho ku isi y'abazima. Nzarangiza amasezerano nagiranye n'Uhoraho imbere y'iteraniro ry'umuryango wose, mu ngombe z'ingoro y'Uhoraho, muri wowe nyirizina Yeruzalemu. Nzakomeza gutunganira Uhoraho ku isi y'abazima. Iyi zaburi y'ijana na cumi na kane, 115, ni zaburi izo mu zo bita Halel, zaburi baririmbaga mu gihe cya Pasika. Aleluya, twarabisobanuye mu cyumweru gishize, tunavuga uko Abarabe iyo bavuze Halel icyo bashaka kuvuga, kuko hari amagambo dukoresha ariko ba nyirayo bazi uburyo nyine afite izindi ngobeko. Twe tugomba kugenda dusobanukirwaho mu kiganiro twagiranye dusangire ifunguro rya roho ry'ibyumweru by'ukwezi gushize. Iyi Halel twabigarutse, izi Halel Yezu agombye kuba yaraziririmbye cyane cyane ku wa kane asangira n'inshuti ze. Iyi Halel ni nayo Yezu azaririmba imwe muri izo ngizi 121 ari ku musaraba. Mana yanjye, Mana yanjye, icyatumye untererana ni iki? Izi zaburi zirangira ku buryo bumwe, zirangira zisingiza Imana, zishimira Imana kuko Imana ikomeza gukora ibyiza, Imana ikunda ibyiza, Imana iduha ubuzima buzira kuzima, nubwo tugomba kunyura muri rwa rupfu nk'inzira itwinjiza mu Mana, ariko Imana ntiyaturemeye gupfa. Ntawe Imana yaremeye kwica, ntanu Imana yaremeye kwicwa, yaba akadogo cyangwa se umukureri mugani wa Byumvuhore, nta n'umwe Imana yaremeye kuba yica cyangwa se ngo yicwe. Oya, reka mugenzi wawe beho nawe ubeho, ubundi igihe nticyagera Imana izamwinjize aho igomba kumwinjiza anyuze muri za. Iyi zaburi rero niyo twibukije ko niyo duhaye ingingo y'ingenzi kwazirikanye. Inyikirizo iragira iti, nzakomeza gutunganira Uhoraho ku isi y'abazima. Biba uko byakabaye, ndware mbe muzima, ngire ubukene, ngire ubukire, ngire ibibazo n'ibigeragezo, nzakomeza ntunganire Uhoraho. Gutunganira Uhoraho ni ukuguma mu birindiro, umuntu ntatandaraze ngo mu gitondo umusange arabyinira Bahari, arabyinira ishyaka rya politiki runaka, ejo mu kindi ku mugoroba umusange mu rusengero ngo aratura igitambo. Umuntu musange uyu munsi arabyinira Sarongo, ejo mu gitondo usange ngo yagiye guhazwa kuri aritare ya Nyagasani. Nta kwinjiza ikizira hera, bavandimwe, ni ukuvuga ngo tugomba gutandukana n'ikizira, ikibi cyose tukacyamaganira kure, tugashyigikira icyiza. Ni ukuvuga ngo nzakomeza gutunganira Uhoraho ku isi y'abazima, ntago nzemera gupfa mpagaze, ntago nzemera kuvuga ngo isazi nzima ngira uti intare yapfuye. Oya, ahubwo nzavuga ngo aho kubimbwa nobimva, aho kuniganwa aho kunigwa n'ijambo nanigwa n'undi bwiye. Ibyo ni byo abantu bari bavuga ngo ni abatari pfana, abantu bari bavuga ngo ni barudasama yabo. Izo ntego z'Abanyarwanda tubigira ibyacu. Kuba rudasamaye ni ukuvuga ngo kwa kundi baterera amagara hejuru, ntusama yawe n'ayabawe, ahubwo ugashaka gusama ya bose, usigasira amagara yose, kuko amagara araseseka ntayorwa.
nibyo twibukije tuvuga tuti uhoraho ababazwa n'urupfu rw'abayoboke be. Nta muntu ukwiye guhagarara imbere ya ritari, imbere y'abakirisitu ngo avuge ngo birakwiye, biratunganye, ngo birimo agakiza kwica abanyakongo. Barazira iki? Barazira koruta yabo, barazira zahabu yabo. Ese iyo zahabu imariye iki abanyarwanda? Ko abazungu ari babandi bashyizeho bariya abategetsi badutegeka aribo bakomeza bakayora bakabijyana, kandi banabyumvikanyeho rimwe na rimwe n'abategetsi bo muri Kongo. Erega ntimugire ngo mbese zahabu ya Kongo iyungururirwa i Kigali ikajyanwa muri za Yemeni, ikajyanwa muri za Union Europeenne, batabyumvikanyeho. Abanyapolitiki ntibakaduhenda ubwenge ngo natwe tugendere mu Kigali. Umuririmbyi wazabura arakomeza ati nagumanye icyizere, nubwo ibintu byaba bitari gutanga icyizere ntituzemere ngo batwibe ukwemera n'ukwizera n'urukundo. Nibyo Papa Francisco atubwira muri ya baruwa ye Evangelii Gaudium, kwamamaza ivanjili y'ibyishimo. Uvuga ngo ntihagire utwiba ibyishimo byacu, ntihagire utwiba ukwemera n'urukundo, ntihagire utwiba ivanjili ya Yesu Kristo. Ndetse n'igihe navugaga nti ndi umunyabyago bikabije, ibyago, ibigeragezo ntibigomba kutubuza ukwemera, ukwizera n'urukundo. Kuko Uhoraho ababazwa n'urupfu rw'abayoboke be, kumva ko ibibazo byanjye iyo igihe cyose ndwaye, igihe cyose bampemukiye, bibabaza Uhoraho. Ni nabyo Damange yatubwiye, atubwiye ati ariko mukeka ko nihagurutse ngapfa kuvuga, hari uwabintumye ngo mbivuge. Mukeka ko duhaguruka ngo tuvuge ibi byose kubera yuko turi intwari kuruta abandi? Oya, nuko tuzi neza ko uwaduhagurukije ngo tuvuge ibi ngibi ari umunyabubasha kuruta ibyo binyabubasha bindi. Bamwe badutingisha ngo bazatwica, bazatugenda nta hapfa wavutse. None rero Uhoraho wagiriye ko ndi umugaragu wawe, maze umbohora ku ngoyi, nzagutura igitambo cy'ishimwe, kandi njye niyambaza izina ry'Uhoraho. Iyi ni ya zaburi nziza muribuka, harimo muzo mu ndirimbo nziza za Ngirumpatse Matayo, tujya turirimbamo iyi zaburi. Abayizi nababwira iki, muyihandike kuri iki cyumweru cya kabiri cy'igisibo. Kubaha rero izina ry'Uhoraho, n'izi ingoyi Abayahudi bumvaga ko zacagaguwe ngo ni kwa kuva, bashobora kuba ari kwa kuvanwa mu Misiri, arabisobanura gutyo. Harusha kuba baravanywe muri Ibaburoni, hari nabo bashobora kumva bati kuko bakijijwe abanazi n'abandi banyaburayi igihe babicaga babambura ibyabo. Bashobora kumva byinshi, ariko nawe ugomba kumva za ngoyi Nyagasani ahora acagagura. Hari ingoyi nyinshi zituboshye Nyagasani ashaka gucagagura, hari ingoyi nyinshi zituboshye, ingoyi zo kwizirika ku tuntu duto cyane. Ugasanga umuntu ameze nk'ifarashi bazirika ku katsi n'imbaraga zose ifite, nticagagura uwo mugozi ngo yirukanye. Ugasanga tuboshwe n'akantu gato cyane katubuza kwinyagambura, katubuza kwisanzura, katubuza ubwigenge. Izo ngoyi zose Nyagasani azicagagure kuri iki cyumweru cya kabiri cy'igisibo, maze dushobore kurangiza amasezerano twagiranye n'Uhoraho, cyane cyane kuri wa munsi w'abatisimu, ubwo twavugaga ngo twanze shitani n'ubushitani bwayo n'iby'iduhendesha byose byose, ariko nta kuvanga, nta kuvangira Imana, nta kuvangira bagenzi bacu, nta kuvangira Kiliziya. Imbere y'iteraniro ry'umuryango wawe wose no mu ngombe z'Uhoraho, muri wowe nyirizina, murwa wa Nyagasani. Umurwa wa Nyagasani ni umutima wawe n'uwanjye, ni aho turi hose. Nk'uko Abayahudi bavuga Yeruzalemu, wavuga umurwa uguhaye, wumva ko ari ushake wifuriza ayo mahoro y'Imana. Bakunzi ba radio na televiziyo isi n'ijuru, Uhoraho ababazwa n'urupfu rw'abayoboke be, ni nayo mpamvu Uhoraho igihe cyose agira abatuma kugira ngo babohore abari kubabara n'abababazwa, akagira ababwira ati ni wowe ubaye musa w'uyu munsi, ni wowe ugomba kugera ikirenge mu cya Yesu Kristo kugira ngo
abantu aba naba bakizwe ingoyi bariho nihagire numwe ukeka ko abandi ari wazamukiza wowe yiryamiye yirangariye cyangwa se yisinziriye kwese tugomba kubigiramo uruhare nta guhana nta guharira nta no guharira abandi nyagasani imana nkuko mutagatifu Augustine abitubwira yaturemye tudahari atatugishije inama ariko ntashobora kudukiza niba tudashatse kubigiramo uruhare kwebwe ubwacu imana ifasha uwifashije uyambariza kwishyigika gusiga ivu ariko uwuzindutse kare imana iramugoboka imana imwuzuriza ibyo nawe yifuza dusabe rero nyagasani Yesu Kristo wowe waje kuduhishura ko imana itifuza yuko abayo bababara ahubwo yemera gufata inzira y'umusaraba kugira ngo ibakize adutoze natwe kumva ko nta wababara ngababazwe tureba ahubwo twakitambika tukaba barudasama yacu ahubwo tugasama aya ba bandi bose aterwa hejuru kugira ngo iyi si yacu ihinduke ibe nshya n'abayituye barusheho kunezezwa no kuba abana b'Imana kumve isomo rya kabiri isomo ryo mu ibaruwa Pawulo mutagatifu yandikiye abanyaroma mu mutwe wa 8 umurongo wa 31 ba kuya kwa 34 bavandimwe niba Imana turi kumwe ninde waduhangara itimanye ndetse n'umwana wayo ahubwo ikamudutangira twese yaburite kandi kutugabira byose kumwe nawe ninde wagira icyo ashinje intore z'Imana k'Imana iziha kuba intungane ninde uzazicira urubanza ko Kristo Yesu yapfuye ndetse ko yazutse we uri iburyo bw'Imana akaba anodutakambira iryo ni ijambo ry'Imana dushimiye Imana bavandimwe bakunzi ba radio na televiziyo isi n'ijuru iyi baruwa Pawulo mutagatifu yandikiye abanyaroma twibukiranye ko Pawulo atari we wigishije ivanjiri i Roma ahubwo yamenye ko abanyaroma bamenye inkuru nziza ashaka arabandikira muri uku kubandikira rero hari ikintu anashaka kubabwira ashaka kubereka ko urukundo rw'Imana rusumba byose ruruta byose kandi urukundo rw'Imana rugera kuri bose nta n'umwe uhejwe yaba umuromani yaba umugereki yaba umuyahudi yaba umwirabura yaba umuzungu abantu twese dufite kuri urwo rukundo rw'Imana tubirufiteho umwihariko cyangwa se turufiteho uruhare aragira ati niba Imana turi kumwe ninde waduhangara iri ni ijambo rikomeye cyane akenshi hari ubwo iyo abantu babyize mu bibazo n'abahakana Imana babandi bashaka guhakana Imana babaza ngo ese niba Imana ishobora byose kuki yemera abagore bo muri Congo bagafatwa ku ngufu Imana niba ishobora byose kuki yemera bariya bana ntacyo bakoze bakitwa cyangwa se bagahemukirwa kuki yemera umuntu utari no ku rugamba agapfa tugafata ibyo turi gukora twebwe tukabishyira mu biganza by'Imana niba Imana ari urukundo kuki yemeye ko abirabura baba abagaragu cyangwa se bakorerwa ibyamfura mbi bakorewe kuva mu gisekuru cya 15 16 14 no kugeza uyu munsi abirabura turacyari muri iyo ngoyi ariko none uyu munsi bigakorwa bakoresheje abirabura bagenzi wacu ibibura bwenge ibibura mutima nk'abari abayobora Afurika yacu abo bari abayobora muri za Sudani y'Epfo abayobora udutsiko tw'u Rwanda n'Ubugande abo bose bibipfa mutima bashobora gukoreshwa kugira ngo bice abandi aha ngaha rero baduhe niba Imana turi kumwe ninde waduhangara kumva ko nta muntu waguhangara nta muntu wagukangaranya nta muntu wagutera ubwoba kubera ko uri kumwe n'Imana
kuba turi kumwe n'Imana biduha gutsinda. Iyo biduhaye uwo mutsindo Imana iduhaye tugomba kuwukoresha neza, tugomba kuhagaramo twemye, ntidusubira inyuma ngo tudatsitara ku bitsinsino, ahubwo tukemera tugatsitara amano niyo yakomereka, kuko tuzi ko Imana turi kumwe. Aha Pawulo mutagatifu arongeraho igitekerezo nabwiye ko ndibuze kugarukaho tugeze hano kuri isomo, ati Imana itimanye ndetse n'umwana wayo, ahubwo ikamudutangiraho twese yaburite yaburite kandi kutugabira byose kumwe nawe. Mu myumvire y'icyo gihe ko Pawulo marakoresha imvugo yumvwa n'Abaromani n'Abagereki, ntabwo umuntu muto yashoboraga kwikiza umukuru. Ni ukuvuga ngo uwushoboye niwe wazaga akabohora uwudashoboye. Ibyo rero tugendeye kuri iyo myumvire y'Abaromani n'Abagereki, haje muri mu myumvire ya Kiliziya Gatolika, muri teolojia ya Kiliziya Gatolika, cyane cyane ikoreshwa n'abakigendera ku bintu bya ku bitekerezo rimwe na rimwe bitagifite n'ireme, ariko bakabikomeraho bakanabirwanira ishyaka, ugasanga barahagurutse ngo nibyo ni ibitekerezo bidahinduka. Bakavuga ngo Imana no Imana yabonaga ko tutashobora kuyitura, iyemera ihitamo gutanga umwana wayo, kuko niwe wari mu kigero kimwe n'Imana, yari asangiye kamere n'Imana, niwe wenyine washoboraga kudukiza icyaha. Nubwo umwanzuka buye, Imana niwe yatanze umwana wayo, iyo Mana niwe yemeye kwica umwana k'umwana wayo yicwa, n'Imana y'abicanyi, n'Imana y'umwicanyi, n'Imana yica. Ibyo ngibyo iyo Mana, icyo ni ikigirwamana, ntabwo ari Imana. Imana ntiyica, Imana ntiyemera abicanyi, Imana ntabwo igirana amasezerano n'abicanyi. Oya, Yesu Kristo yishwe n'Abaromani, Pilato arakaraba, aba umutegetsi w'ikigwari imbere y'abantu, atanga umuntu azi ko ari intungane ngo abambwe. Abasaserdoti bakuru bati nitutamwica Abaromani bazadusenyera ingoro, nimumwica. Abo nibo bishe Yesu Kristo. Kubera bamuzize iki ko yakiraga abagore baje bari mu mihango bamazemo imyaka idakira, ko yazuraga abandi abana babo bapfuye, ko yasangiraga n'abanyabyaha bitwa abanyabyaha, ko yasangiraga n'abaciye bugufi. Ibyo bintu ngibyo ibyo Yesu Kristo yazize, cyane cyane aziriki ko yirukanye abacururizaga mu ngoro. Ngiki cyaha yakoze bumva batakihangana. Bavandimwe, Pawulo rero angacyo ashaka kutubwira mu by'ukuri nuko Imana mu buntu bwayo, mu mbaraga n'ubushobozi bwayo, mu bushobora bwose bwayo, uburenganzira bwa muntu Imana ntabwo ijya ibukoraho. Mu burenganzira bwawe n'ubwanjye Imana irahubaha kubera ko idukunda. Umuntu ukunda yubaha uburenganzira bwa mugenzi we, yubaha ibintu bya mugenzi we. Ntabwo ashaka kumenya n'amabanga ya mugenzi we ku ngufu. Igihe adashatse kuyakubwira, ntabwo yamenya ku ngufu. Ntabwo wirirwa ugenzura muri telefone ya fiance wawe, telefone ya madamu wawe, cyangwa telefone y'umugabo wawe ngo urebe ibyo avugana n'abantu. Ibyo nabyo n'ubutiriganya n'ubutindi butava mu bantu, kutumva ko umuntu ngo umwizere, umuhe rwose rugari, yumve ko yisanzuye. Ibyo nibyo Imana iduha, nabitwigisha. Aha rero Pawulo aratwibutsa ko icyo tugomba kumenya mu kwemera kwacu nuko turi abana b'Imana. Imana nta kitwima, Imana nta n'icyo yatwima, kuko byose ni ibyacu, na Yesu Kristo ni uwacu, n'Imana ni yacu. Pawulo arakomeza ati ninde wagira icyo ashinja intore z'Imana? Ninde wagira icyo ashinja intore z'Imana? Yohani Mutagatifu mu mabaruwa ye anaho agira ati niyo mu bitekerezo byanjye, mu myumvire yanjye, naba nicira urubanza, Imana irenze ibitekerezo byanjye, Imana irenze imyumvire yanjye, Imana irenze imyumvire ya Papa, Imana irenze imyumvire ya Musenyeri, Imana irenze imyumvire ya Padiri,
imana ireze inyumvire y'abaturanyi bawe baturanyi banje bashobora kuncira urubanza imbere y'imana twumve ko imana idukunda byahebuje ku buryo urukundo rwayo rw'igisagirane igihe cyose ruduhora bugufi kandi rutubohora icyo ngicyo niba nabisubiyemo ngitangira umusaraba si wudukiza dukizwa n'urukundo rwitanga kugeza ku rupfu niyo mpamvu imana ngo niyo mpamvu imana yamukujije ikamuzura mu bapfuye kuko rero Yesu Kristo yarapfuye aho kugira ngo agambanire umugambi w'imana aho kugira ngo atatire urukundo rw'imana se ndetse imana yamuzuye mu bapfuye icyo nicyo gisubizo yahaye ba bandi bavugaga ngo barangije bamwishe ibintu byarangiye oya ntabwo ijambo rya nyuma riri kubicanyi ijambo rya nyuma riri kubuzima uhoraho ababazwa n'urupfu rw'abayoboke be ni nayo mpamvu abo bayoboke ba nyagasani nyagasani azakomeza akabaha ubuzima na nyuma y'ubu buzima ahubwo ba bandi babica akaba aribo batangara twabibwa muri rwa runyarwanda rwiza rw'aba munyarwanda ngo babwiye ngo nzakwica avuga ngo nzagayimbwa insangayo bakunzi ba radio na televiziyo isi n'ijuru uyu munsi aya masomo ni meza nk'uko nababwiye nizere yuko n'ibyuma biri kudufasha mukabyumva neza kuko ndabona bigeraho bigacibwamo ariko reka tubanze twumve Mihigo Kizito w'Ikibeho aturirimbire indirimbo ye nziza cyane agira ati akira akira uru Rwanda Mana ihoraho akira abahemu abica abanyakongo abisha abanyarwanda abakoze irimburambaga abakoze irimbura abahutu abakoze irimbura abatutsi abakoze itsemba abatwa abo bantu bose abo bahemu yewe akira n'abahemukiwe maze ubahinduremo abatagatifu amagambo nk'ayo ni meza cyane reka twumve Kizito yaturirimbire kandi natwe tufashatanye nawe kuririmba Yeah.
Arakoze Mihigo Kizito ukibeho ugize ati akira uru Rwanda mani horaho akira abahemu n'abahemukiwe maze ubahinduremo abatagatifu. Kuba twibutsa abo bicanyi ko bakwiye kureka kwica bagasaba imbabazi imbere y'Imana, nuko tuzi neza ko Imana yacu ari nyiri imbabazi, Imana ibabarira. Ubutabera bw'Imana ni ubutabera bujyana no kubabarira. Imana ntabwo ikunda ubutabera butarimo impuhwe n'imbabazi. Imana
ntabwo ikunda nanone impuhwe n'imbabazi bidashingiye ku butabera, kuko impuhwe n'imbabazi zidashingiye ku butabera akenshi n'ubwoba, akenshi ni bya byo kwirengagiza ngo ndakubabari ariko nta utababari. Oya, imbabazi nyazo zibutsa umugiranabi ko ari umugiranabi, zikanamwibutsa ikibi yakoze. Reka twumve rero ivanjiri ntagatifu. Nyagasani Yezu, nabane namwe nawe kandi muhorane. Amagambo y'inkuru nziza ntagatifu uko yanditswe na Mariko, nahabwe ikuzo nyagasani. Mariko umutwe wa 9 umurongo wa 2 kugeza ku wa 10. Muri icyo gihe Yezu ajyana na Petero na Yakobo na Yohani ukwabo mu mpinga y'umusozi muremure, nuko yihindura ukundi mu maso yabo, imyambaro ye irererana irabengerana bitambutse kure uburyo umumeshi wo ku isi yashobora kuyeza. Ubwo Eliya arababonekera hamwe na Musa baganira na Yezu. Petero niko guterura abwira Yezu ati, mwigisha kwibera hano ntako bisa, reka tuhace ibidaro bitatu, kimwe cyawe, ikindi cya Musa n'ikindi cya Eliya. Yari yabuze icyo avuga kuko bari bahiye ubwoba, nuko igicu kirabatwikira, maze muri icyo gicu haturuka ijwi riti, uyu ni umwana wanjye nkunda cyane, nimumwumve. Ako kanya barebye hirya no hino ntibagira undi wundi bongera kubona uretse Yezu wenyine wari kumwe nabo. Mu gihe bamanukaga umusozi, Yezu abategeka kutagira uwo batekerereza iyo bari bamaze kubona kugeza igihe umwana w'umuntu azaba amaze kuzuka mu bapfuye. Bakomeza kuzirikana iryo jambo ariko banabazanya bati, kuzuka mu bapfuye bivuga iki? Iyo ni inkuru nziza ntagatifu, aragasingizwa Kristo. Bavandimwe bakunzi ba radio na televiziyo isi n'ijuru, iyi vanjiri ya Mariko imeze nka rya somo rya mbere kwe tuba tuzi ibiri buze nyuma, kuko twabyigishijwe kenshi, kuko twabibwiwe kenshi, kuko twanabyisomeye, kuko mbese duhita twumva ikiri bukurikireho. Rimwe na rimwe bigatuma tudatekereza ku ngingo ziba ziri mu byo twasomewe cyangwa twasomye. Tuzi neza ko Yezu yafashe abigishwa be babandi yakundaga cyane, barimo Petero na Yakobo na Yohani, abajyana mu mpinga y'umusozi. Bageze mu mpinga y'umusozi batangira gusenga. Ese kuki bagiye mu mpinga y'umusozi? Icyo ni cya kibazo cya mbere nababajije mu myumvire, cyane cyane yo mu bihugu nako ya kera. Mu bihugu byinshi byose byo ku isi, iyo urebye abamaya bahano muri Amerika y'Epfo, bumvaga yuko ushaka guhura n'Imana agomba gutondagira umusozi. Abayahudi niko babyumvaga, abanyamisiri niko babyumvaga, bumvaga ko umuntu agomba no kuzamuka piramide, niba byananiranye kuko umusozi ari mugufi bakubaka ikindi kintu kizatuma bajya guhura n'Imana. Niho bahavuye biriya byatuvuga ngo ni umunara w'Abeli n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Ni naho havuye kumva ko mu majyaruguru ariho nyine hari umutwe, abanyaburayi bakumva ko bari mu majyaruguru, bakaba bakemera bagacurika isi bakavuga ko bari mu majyaruguru. Uyu munsi umuntu akaba ashaka kubyibazaho, turebye uko imigezi itemba y'isi, ntabwo imigezi itemba yerekeza kuri polo bita polo nord, ahubwo nyereka ko ari polo sud. Tuzakomeze abize za geography, mukomeze mubitekerezeho neza, tuzabijyaho impaka mu minsi iri imbere. Kuko iby'amateka byo na bya filozofiya ntabwo tukibijyaho impaka, kuko ni bari byinshi batwigisha imicuri byinshi cyane, byinshi byinshi byinshi. N'iyobokamana tuzagenda tubigarukaho buhoro buhoro. Aha rero ndagira ngo kumve ko impamvu bazamutse ku musozi, bavuga ko bazamutse ku musozi. Bagezeyo Yezu yihinduye ukundi. Yezu ni wenyine ahindutse ukundi, ntabwo ari Petero, ntabwo ari Yohani, ntabwo ari Yakobo.
ntabwo ari Eliya nta nubwo ari Musa Yesu wenyine ni nawe wenyine Imana ivuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nimumwumve nyuma barebye hirya no hino ntibagira undi babona babona uwo wenyine uwo wenyine ese twese twumva Yesu Kristo wenyine cyangwa hari abandi bantu baje basimbura Yesu Kristo tukabumva tukongera tukanabumva ahubwo Yesu Kristo tukamushyira ku mwanya wa nyuma cyangwa se tukanamwibagirwa amagambo ye tukayakoresha mu nyungu zacu mu bituma tuzamurwa mu ntera mu bituma duhabwa imyanya y'ubukaridinali y'ubusenyeri cyangwa se ingo y'ubupastoro cyangwa se ingo iyo myanya twicaramo rimwe na rimwe ari ukugira ngo tugere mu nyungu zacu nta nyungu zabo dukorera zirimo nta n'inyungu z'Imana zirimo ibyo bintu nabyo tugomba kubyitondera kuko bikira mara bitubwiye ikibeho ukwemera n'ubuhakanyi bizazana rwihishwa hari benshi koko uyu munsi ari abahakanyi banyuma ariko bwimbi akaba ari bo bavuga ko bayobora amadini muri iyi si ivanjiri irakomeza itubwira ko Petero buriya aransetsa cyane ari mu ntumwa za Yesu zinsetsa kuko iyo urebye rimwe na rimwe hari ibintu avuga yihubukiye hano umwanditsi Mariko aravuga ngo yabivuga atazi ngo ntiyari azi ibyo ari kuvuga kuko ngo yari yagize ubwoba ngo tuhace ibiraro bitatu kimwe cyangwa ikindi cya Musa n'ikindi cya Eliya wese na Yohani na Yakobo bari bubehe bari bo bazamu abamenye ariko gushaka kwigumira mu musozi gushaka kwigumira hari ibyiza ukibagirwa abandi ibyo ni ikindi cyaha twese abenshi tugira wabura aheza ukibagirwa ko abandi bari ahabi bari mu byaha bikaba ngo hari umuministiri babyitira abarundi sinzi niba ari ukuri niba ari abanyarwanda ariko babyitira ngo ni umuministiri w'umurundi ngo yahoraga buri gihe nyine afite amashagaga yerekana ibitagenda bamugize minisitiri niyongera kuvuga babona ati se kutakivuga nyakubahwa minisitiri ati se hari uvuga njya mu kanwa ni ukubura uburere ngo kuvuga njya mu kanwa ni ukubura uburere hariho rero abumva nyine bageze kundya batavuga ariko se hari uje yuzuza hari uburyo ngo yumve ko yahaze byarangiye ibyo nabyo tugomba kubitekereza Petero rero ntago bagumye muri uwo musozi ahubwo bagombye kumanuka kugira ngo baje mu buzima busanzwe baje kongera guhura noneho n'ikibazo gikomeye ngo Yesu arabwe ati ndabihanangirije mugire uwo mubwira ibyo mwabonye kugeza ubwo umwana w'umuntu azazuka mu bapfuye aha rero hari ikindi kibazo gikomeye kuri Petero Yakobo na Yohani babyumvaga abayahudi basomye ibitabo by'isezerano rya kera bumvaga ko umwana w'umuntu wo mu gitabo dusanga mu bitabo by'isezerano rya kera cyane cyane igitabo kibitubwira akari kitwereka ko hari wagombaga kuba ari umuntu uhagarariye abandi bose ari umuryango wose w'Imana uwo mugaragu w'Imana kwa Isaias se no mu gitabo cy'amahanuzi Eliya tubisangamo aho batwereka ko bageze Isirayeli rwo yumva yuko umwana w'umuntu ari umuryango wose ari Isirayeli yose ari babandi cyangwa se udusigisigi twa Isirayeli tugeze kuvuga hano kuri radio na televiziyo nijuru ubyo udusigisigi tuzigarura gakondo utwo dusigisigi nyine turokotse bakaba aribo bumva yuko abo ngabo aribo bafatwa nk'umwana w'umuntu ahangaha rero bashobora kwibaza se umuntu umwe Yesu wenyine yakita umwana w'umuntu ngo kaze ase kuzuka mu bapfuye ni iki mu by'ukuri ikintu gikomeye Kiliziya ya mbere yagombaga gusobanura ni uburyo Yesu yazuwe mu bapfuye iyo kerigime pascal iyo kerigime guzuga uko Yesu Kristo yazutse mu bapfuye iyo urebye mu isezerano rya kera ndagaruka kuri imwe nababwiraga dugitangira
ubona yuko umusaraba wa Yesu Kristo ugaruka inshuro nyinshi, wa wundi mwabanje, wa wundi mwishe, Imana yamuzuye mu bapfuye. Ibyo tukabisanga mu bitabo byose, byaba Mariko, Matayo, Luka, Yohani, mu mabarwa ya mbere ya Pawulo, ariko mu mabarwa ya nyuma ayitwa pastoral, umusaraba ntugaruka, ugenda uzimira, bawusiba bawusiba bawusiba, umusaraba ukabura, ariko ukaguma mu myumvire y'abasenga, mu myumvire y'abasenga ntibigeze bava ku musaraba wa Yesu Kristo. Yewe n'abari baraza nk'hano muri Amerika y'Epfo mu bucakara, abenshi bishushanyaga nuriya wabambwe ku musaraba, bakumva nabo babambwe nka Yesu Kristo nyine ubambwe. Bivuga ko abababaye n'abababazwa igihe cyose umusaraba wa Yesu Kristo bawubonamo igisubizo cy'Imana, babonamo ijwi ry'Imana, rya jwi ry'Imana ritumvikanye muri ya Zaburi 121 na twabwiye ngo Elohi Elohi lama sabakthani, mana yanjye cyatumye intererana n'iki. Abantu bakumva oya, ahubwo Imana ntabwo yadutereranye, Imana iri kumwe natwe, Imana yari kumwe n'umwana wayo ku musaraba, Imana yari kumwe n'umwana wayo igihe amanukaga mu ikuzimu. Imana aho niho rero niho bagera abigisha rya yobokamana, ugasanga batinye kumva ko ese niba umupersona wo mu butatu butagatifu yapfuye, Imana nayo yapfuye, iki kibazo benshi bakunda kumbaza. Oya, Imana ni mwuka, Imana ni mwuka, ntago ipfa in recto. Ibyo twenda tabyo tuzabona umwanya wo kubigarukaho. Roho ntipfa, ariko urupfu ruyikoraho, rwayikozeho, rwayikoze ku mwana wayo wigize umuntu. Ntabwo rero Imana yagomba kubensa kutumva urwo rupfu ntiruyikoreho. Umusaraba wa Yesu Kristo ukora ku butatu butagatifu, ku Mana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, kuko ni umupersona wo mu butatu butagatifu wicwa, akicwa n'abantu mu izina ry'Imana, kuko bamwica bavuga ko yiyise umwana w'Imana. Hari na benshi n'uyu munsi bapfa bavuga ko babishe kubera yuko banze kumvira Imana. Hari benshi ba Galile bapfuye, hari Musenyeri Angeleri n'abavandimwe ba Maritiri iwe barapfuye hano muri Zara Ryoha muri Argentine. Hari benshi cyane benshi tubavuze ntitwabarangiza, ba Maritiri bose, ba Maritiri b'u Bugande, hari benshi bapfuye buriya. Iyo umuntu agiye agenzura asanga babicaga barumvaga yuko bari gukorera Imana, bari gutunganyiriza Imana, ari Imana bari gukorera, kandi bari gukora nabi bahemukira abana b'Imana. Iyi vanjiri ntagatifu rero bakunzi ba radio na televiziyo isi n'ijuru, tuyihuze n'insanganyamatsiko y'uyu munsi, twavuga twabonamo ibintu, reka tubigire bice cyane. Icya mbere, ijambo ry'Imana ry'uyu munsi twumvise rya Yesu Kristo yihindura ukundi, riradusaba ko uyu munsi natwe tuzamukana nawe mu buryo bw'umwuka, tukamureba isezerano rya kera ryateranye Musa wakiriye amategeko, Eliyasi wa wundi warwanyije ibigirwamana bya Yezabela, wari warazanye ibigirwamana muri Isiraheli n'ibindi bigirwamana nka bya Saronga bose, tukamureba kimwe na Yohani na Petero na Yakobo, tukamurangamira we wenyine, tukumvijwe natwe arirwe ritubwira ibwiye rigira riti uyu ni umwana wanjye nkunda, nimumwumvire. Birakwiye nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ko twumvira Imana kuruta uko twumvira abantu. Buri wese akumvira ijwi ry'umutimanama we, akumvira Imana yonyine aho kumvira abantu. Ikindi twagombye gukura muri aya masomo, kuko Imana Uhoraho ababazwa n'urupfu rw'abana be, nuko Imana yagaragara yihishuriye Aburahamu imwereka ko itemera ibitambo by'abantu, itemera ko abantu bagirwa ibitambo n'abandi bagenzi babo. Natwe duharanire ko nta muntu n'umwe warengana
ngarenganywe tureba igihe cyose tube ijisho rya bagenzi bacu atari ku ijisho rya mugenzi wacu gusa ahubwo tunarengere bagenzi bacu twese tube ba rudasama yacu ahubwo tube ba nyamusama aya bose dusagasira amagara y'abantu kuko araseseka ntayorwa. Icyanyuma bakunzi ba radio na televiziyo isi n'ijuru dukwiye kuzirikana muri iki cyumweru cya kabiri, Yesu Kristu yemeye guheka umusaraba kubera ko ubuzima bwe bwose bwari ubuzima buri mu Mana. Ubuzima bwe bwose ni umusaraba. Yavukiye mu bukene mu kirugu, abandi bavukira mu bitaro, abandi bavukira muri za materiniti, wavukira mu kirugu ari umwana w'Imana. Bibiliya itubwira ko yabaye impunzi afata urugendo nk'urwo abakurambere be bafashe ajya mu gihugu cy'abirabura mu Misiri, ajya aho ngaho ahamara indi myaka, agarutse ntiyaje no gutura iwabo, ajya gutura i Nazareti yitwa Umunyanazareti. Yabagaho uko Luka umutwe wa 8 batubwira atunzwe ngo hari abagore bamutungisha imitungo yabo, nuko ko ntago yari afite byinshi, ngo ntago yari afite naho kwegeka umusaya, abaho mu bukene mu bwiyoroshye, ariko ijambo ry'Imana araryamamaza kugeza ku ndunduro. Yesu Kristu yabambwe hanze y'umujyi, ibyo Abayahudi bavuga ko kubambwa ku musaraba ari ukuba ikivume. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristu mu by'ukuri duhereye kuri Bibiliya ni yabaye nk'ikivume mu isezerano rya kera. Twahera kuri filozofiya y'Abagereki n'Abaromani bikaba ubusazi, ubugoryi, ubucucu. Nta muntu wakumva ko umuntu yakemera gupfa urwo rupfu imbere y'abantu, ariko Pawulo Mutagatifu akavuga ati ubwo nibwo buhanga bw'Imana budahangarwa, ubuhanga bw'Imana twamenye tudashobora kuva mu birindiro dukomeyeho, tukavuga tuti nta waduhangara kuko turi kumwe n'Imana. Bakunzi ba radio na televiziyo isi n'ijuru, mbifurije icyumweru cyiza, mbifurije amahoro n'imigisha bituruka ku Mana yacu nyir'ubuzima, Imana y'abazima, Imana ikunda ubuzima, Imana itanga ubuzima, iha ubuzima Abanyarwanda cyane cyane abafite inzara ngo ibigori byanze kwera, ihe ubuzima abatuye muri mu burasirazuba bwa Kongo, aho barengana bakarenganywa bakarazwa ku ijoro birirwa bagenda ya nzira ndende Abanyarwanda banyuzemo kuva muri za 90 kugeza uyu munsi. Imana ngo nta joro ridacya, nta joro ridacya, kandi Imana turi kumwe nk'uko Pawulo Mutagatifu yabitubwiye, ninde wadukangaranya niba Imana turi kumwe, niba Imana turi kumwe ninde waduhangara. Reka twumve Mihigo Kizito w'Ikibeho aturirimbire ati Kibeho ni umurwa w'umwamikazi, icyo amahanga yari yabuze ahandi azaze kugishaka iwacu mu Rwanda, gakondo yacu nitwamara kuyinagura, nitwamara kuyisubiza ubuzima mu bugingo. Thank you.
ukwiye kuganwa n'abantu b'amahanga yose kuko waratoranijwe Afurika yose nizibiririmbe isi yose ivomi wacu icyo yari yarabuze mu bantu kibeho urakizihirwa n'inganzo z'abahanzi kibeho warahanuye Amerika yose nizibiririmbe isi yose ivomi wacu icyo yari yarabuze mu bantu Kibeho urwa umami kazi Kibeho waratoranijwe Kibeho watumwe ku mahanga Afurika yose nizibiririmbe Isi yose ivomirwana Icyo yari yaravuze ho ukuri wamenye kuragatsinda kinyoma kurakarenga imipaka Asia yose nizibiririmbe isi yose ivomi wacu icyo yari yaravuze mu bantu kibeho urwa umami kazi kibeho waratoranijwe kibeho watumwe ku mahanga Afurika yose nizibiririmbe isi yose ivomi ho muhamya wa kiriziya rumuvunyi w'abantu barakaza bakugane uburayi bwose buze buririmbe isi yose ivomi wacu icyo yari yarabuze mu bantu Yari yaravuze mu bantu
arakoze mihigo kizito w'ikibeho uturirimbiye ati kibeho umurwa w'umwamikazi. Iyi ndirimbo muzi ko ni imune ya radio na televiziyo isi n'ijuru, niyo itangira. Abatari barabikurikiye neza mwongere muyumve neza, iyi niyo itangira ibiganiro byose bya radio na televiziyo isi n'ijuru. Ibyo isi yari yarabuze ahandi hose izaze kubivoma kwa nyina wa Jambo, izaze kubivoma iwacu. Ariko hari byinshi tugomba gukora, kuko nyagasani Imana waturemye tudahari atatugishije inama ntiyadukiza tutabigizemo uruhare. Buri wese yumve yuko imbaraga ze zirakenewe, ubumenyi n'ubushobozi bwe birakenewe kugira ngo twisubize gakondo yacu, amaraso ntakomeze kumeneka nk'amazi muri kiriya gihugu, Abanyarwanda ngo bamburwe utwabo kubera ko Abanyaburayi bashaka kuza gutura iwacu batubeshya ngo turi benshi igihugu cyaruzuye kugira ngo bo baze gutura mu gihugu cyacu. Ibyo n'izindi ngingo tuzagenda tuganiraho. Nyagasani Yezu nabane namwe. Ushobora byose nabaha umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mugire icyumweru cyiza.